Shuti bakunzi ba televiziyo Prayer and Face TV twongeye kubasuhuza mwebwe mudukurikira muri mu mahanga ya kure muri mu mahanga hafi abari mu ntara zo mu gihugu cyacu cy'u Rwanda amahoro y'Imana nabane namwe nkuko bisanzwe rero amazina ni Joy Murenzi akaba ari njye ugiye kubakurikirana uyu muhango wa wishuri bita BTCP ryo kugira ngo ababwiriza butumwa n'abapasiteri bahabwe amadiplome yabo muzadukurikirane rero kandi muzabwa umugisha mboneraho no kubwira bifuza kwiga bifuza kwihugura ukaba ufite impano yenda uri mu rugo rwawe uri mu mwicaci ufite impano yo kuvuga ubutumwa ariko ntago ufite impamya bumenyi rero byakoroheye cyane hano BTCP gufitiye byose yigane kandi uzafashwa Shalom shalom murakoze Zahorandiwe mubintu byose ngeze kugufa Yendu mu Kristo mora mihamya na wigihugu cyose cyanseka Yendu mu Kristo wo mu mutima kukumusigaye nkunda Kristo Chatunyapa yazize yewe nabuzwa niki kujya mukunda Yendu mu Kristo umvugo buntu narakijijwe nkurwa mu byaha Yendu mu Kristo naho naterwa nijago nkaba no Yendu mu Kristo dunu tabazi munambaranda sana nijaha fitu mugaba nungami Yesu nituwa amgenza oranesha Dumwimukira ndakomeje mu rugendo rwanjye ibyino mwisi ndabihimana waturinze impanuka waturinze uburwayi waturinze ibindi bibazo by'uburyo butari bumwe ukomeza kwigaragaza ku bugingo bwacu amashimwe icyubahiro no gukomera ndetse no guhimbazwa bikugarukire data nyirijuru tugushimiye uyu munsi mwiza tubaye hano imbere yawe ku mpamvu zo wakoze mana wagize neza warinze buri wese uyu mwanya rero tuwishyize mu biganza byawe ubane n'umuyobozi wa gahunda ubane n'abashyitsi bakuru ubane na bene data bose abakozi bawe bari hano abanyeshuri muri rusange komeze kutwigaragariza urakoze data kuko mushere no sengesha mu izina rya Yesu tubisenze amen Pastor Eric nasenge Thank you.
Amen. Murakoze mushobora kwicara mu myanya yanyu. Nguko mubireba umunsi uciye ikibu twatangira urugendo bamwe wenda batabyumva abandi batekereza ko wenda bitazakunda ku mpamvu zimwe n'izindi ariko buryo Imana ibifite umugambi kandi mwiza ku bugingo bwa buri wese ku buzima bwa buri wese Imana rero yabanye natwe muri kiriya gihe cyose tumaze turimo twiga ishuri ryacu ndabasaba ko twahuza ibiganza twese twikurira ubwatsi twikomera mu mashyi Haleluya Nari mvuze ngo Imana ishimwe ikindi kigira kabiri mboneyeho umwanya wo kubakira mwese ababashe kugera hano muri iki cicaro mbereye kubavandimwe n'inshuti baje kubana natwe ndamubona umupapa hari inyuma nabandi ba mama baraho nabo ndababona mu byukuri mwagize neza kuza kubana natwe Imana ya Isiraheli ibaho umugisha reka nanone mbonereho umwanya wo kwakira mwese abanyeshuri twabanye turi kumwe n'abamama harimo abasore harimo n'abapapa mwese abanyeshuri muri rusange ndabakiriye muri iki cicaro mu byubahiro byanyu harimo abashumba basengewe basizwe amavuta hari n'abandi mwese ubu ngubu mwese mwamaze kujya mu rwego rw'abakozi b'Imana nshobora ngo duhuze ibiganza twiyakira twese Imana ibaho umugisha mwese tukaba nanone turi kumwe n'abayobozi bacu b'ishuri country director Reverend Pastor Teofilo ndetse Imana iguhe umugisha mwinshi ari kumwe na mushiki wacu Pastor Domina nawe barakorana reka nawe ahaguruke abasuhuze Imana ya Isiraheli ibaho umugisha mwese tumaze kwakirana rero ndagira ngo dufatanye kuririmba iyindi ndirimbo imwe nituyirangiza turaza gukomeza na gahunda zacu muhaguruke turirimbe duhagaze mugaragaze ibyishimo nk'abantu bashimira Imana ku gikorwa ikoze Warabatuwe rwose rwose umwami wacu
kugira ngo tube abana bawe twinjiye mu nzu yawe kandi ukongera ukaduhamagara ngo tugukorere nicyo gitumye duteranira gutya imbere yawe turanezerewe kuri uyu mugoroba mwami imana ku bwa abanyeshuri bamaze igihe kingana gutya biga amasomo kandi amasomo atoroshye turagushimira ko wabashoboje ntibacika intege ngo babivemo turagushimira ubumenyi wabunguye ku bw'amasomo bamaze iminsi bari kwiga kandi turagushimiye no ku bw'umurimo wagutse bazakora bakoreshejwe n'ubumenyi babungukiye muri aya masomo bize izina ryawe nirihabwe icyubahiro kuri ibyo byose turabizi yuko ubu dufiteho umugambi mugari cyane tutabasha kumenya aho ugarukiye ariko icyo twifuza twese ni ukugukorera kandi dufite imitima ikunejeje izina ryawe nirihabwe icyubahiro rero uyu mwanya turawukuragije turashaka kugira ngo ibintu byose bigende neza zigahunda zose uziyobore zigende neza twese imitima yacu tuze gusoza inezerewe kandi n'izina ryawe rikomeje guhabwa icyubahiro muri byose mu izina rya Yesu Kristo umwami n'umukiza wacu amen reka twakire rero umuyobozi wacu Reverend Pastor Tefuto karibu anga nta n'impamvu yo kugaragara tudakeye kuko Kristo yarabirangije ku musaraba i Gorigota aduha ibyishimo byuzuye ntabwo yaduhaye ibyishimo by'igice kuko ibyanditswe biratubwira ngo mbahaye amahoro kandi amahoro mbaha ntabwo ari nka yabisi batanga ahubwo mbahaye amahoro yuzuye yasendereye kugira ngo umunezero wanyu ukomeze ube mwinshi haleluya turashima Imana rero kubwo uyu munsi mwiza udasanzwe umunsi w'umugisha umunsi w'akataraboneka umunsi uteye umunezero umunsi Imana yageye haleluya hari umunsi wahiri wavuze ijambo rikomeye aravuga ngo usizara usikuza amambo madogo madogo ntugasuzugure iminsi waciye mu bihe watekerezaga kuri gukora ibintu bisa nk'aho ari bito bito umuntu yaje kurira ku rwego rwo hejuru ahera kuri esikariye yo hasi utarayihereyeho ntiyaba hejuru ntabwo byakunda kuko urugendo rwose ufashe mu buzima ruba ruruhererekane rwo kuva mu bwiza winjira mu bundi ni nako ijambo ry'Imana ritubwira kandi buriya hari igihe umuntu apfa kugenda numvise pasiteri abivuga aravuga ati wenda bimwe twabyinjiyemo bamwe batabyumva ubwo bashobora kuba ari abo tubana mu midugudu abo tubana mu makaritsiye biranashoboka ko n'umuntu yinjira no mu bintu abiziho gato ataramenya byimbitse umusaruro uzavamo n'icyo bishobora kuzamumarira haleluya ariko Imana iyo ni nyiribihe ibihe byose biri gucamo ibiri kuguteguza kugira ngo bigutegurire kubungira akamaro mu gihe runaka byifashishije gato na kanini kugira ngo bigutunganyirize gusuku Imana yakugeneye kugomba kubusa mbaho rugere kugira ngo mubyumve neza abigisha ba Bibiliya bajya bavuga ko Dawidi yize tageti yo gutera Goliyati mu gihe yajya agatera ubunyoni bwo mu ishyamba n'inkima n'ibindi byazaga n'ingunzu zazaga gufata abana b'intama nakujya umwana bari gufora umuhumetso w'umwungeri uragiye udutama ngo nizari zizwi mu gihe muri icyo gihe nubwo wenda Bibiliya itatugaragariza ko za kaminuza zabagaho ariko ivuga cyane iby'ingenzi by'umwuka ariko n'iterambere rindi ryabaga rihari mujya musoma ukuntu Elisa yakijije umwana w'umugore w'umupfakazi wari urwaye umugore w'umushunemu ntabwo ari umupfakazi amusengeye ngo amubaraye hejuru bari mu cyumba cyo hejuru iyo si igorofa ubwo ntihari kera Bibiliya ntigikunda gutinda cyane muri ibi ngibi by'ubu buzima kuko izi ko tuzabyibonera n'aya maso itubwira iby'umwuka bishushanya ibyo tuzareba mu gihe kiri inyuma y'iki ngiki
noneho rero icyo narimvuze ni iki ngiki Dawidi aho yigiye gutera izo nyoni aho yigaga atera ubwo bunyamaswa bwazaga gutera abana b'intama byari ishuri Imana iri kumutreningiraho kuzatera Goliyati wigati kugira ngo akureho igisuzuguriro Isirayeli ubwoko bw'Uwiteka kandi yagombaga kujya kubyigira Nyakinama akajya kubyigira Nasho akajya kubyigira n'ahandi hantu hari ikigo cya gisirikare cyigisha abaparakomando ariko iby'umwuka binyuranye kure cyane nibyo tureba haleluya umuntu ashobora kwiga ibimwize neza akaba umurezi mwiza w'abana bo mu rugo kuruta umuntu wabyize Harvard kuko kenshi yiga amagambo y'amateori naho uwigishijwe n'umwuka wera bibanza guhindura ubuzima bwe akigisha abantu kubujya abayeho kuruta kubigisha mu magambo avuga haleluya ibi bintu bigira imbaraga cyane sinifuza kubatiza kuruta ibindi bintu byose tujya dutekereza amakuru nibitseho nuko namenye ko umuntu ashobora kwiga ari umudokiteri wize iby'ubuzima bw'umuntu siyanse umuganga wiga iby'imiterere y'umubiri w'umuntu nibizazane n'indwara zitera umubiri zangiza ubuzima bw'umuntu akamenya ngo itabi gica abantu 10,000 ku isi ariko agafinisi ari imwezi kuko ni siyanse idahindura umuntu ahubwo ni siyanse umuntu abika mu mutwe ariko ntigere mu mutima ngo inahindure n'uburyo bwiwe bwo kubaho haleluya ariko ibi ngibi bifite imbaraga bifite ubutware bifite ubushobozi bibanza gukiza Pawulo yandikiye Timoteyo aramubwira ngo ntukazugire isoni ujye uhagarara imbere y'abantu nk'umusokozi w'Imana udakwiye kugira ipfunwe wasomye neza ibyanditswe ufitinga muri byo ukwiririkanya neza iby'ijambo ry'Imana utagira ipfunwe uhagaze mu bantu benshi ngo kandi ibyo nubikora uzikiza wewe ubwawe Bwana sifiwe ni wewe ubwawe uziheraho gukiza ubugingo bwawe ngo kandi ntuzikiza wenyine uzikizanya n'abakumva ibyo mvuze murabitahuye dushimiye Imana rero kubwo uyu munsi mwiza Imana yaduhaye kugira ngo tube kuri uyu munsi mukuru w'urugendo twafatanye namwe rurerure rw'imyigi kwiga birarusha kwiga bisaba igihe kwiga bisaba gushiraho ubwenge kwiga bisaba gushiraho umutima kwiga bisaba kwihanganira imihindagurikire y'ikirere mushobora kuba mwarize umunsi mw'imvura yaguye ikindi gihe mukiga hari ibindi bibasaba mu mago kubikurikirana ariko ibyo byose mukabyigomwa ariko baravuga ngo no sweet no sweet niba utabizi cyuya tama ikintu cyose uzakora ukabona nta kiguzi kigusaba muri kontegera ntukitegure umusaruro uzava muri cyo haleluya niba waranabikurura gukajya wumva nta kiguzi biri kugusaba sorry kabisa mbaye mbikubwiye kuko umusaruro uzaba ari muke cyane ariko niba warumva biri very painful bigusaba imbaraga hari kiguzi hari sacrifice uri gutanga ni ukuvuga ngo hariho umunezero uzava muri ibi bintu kugira ngo ndatinda cyane mu magambo mbere kukunda Imana ijya yita ku muruho wacu mu gitabo cyo gutegeka kwa kabiri Imana yari yarabwiye Isirayeli Mose mu mategeko yahaye Mose yaramubwiye ngo abasirikare abagaba w'ingabo ingabo z'igihugu intwari cyangwa se ingabo za Isirayeli nibajya gutabara ku rugerero bagiye kurinda ubusugire bw'ubwoko bw'Imana kugira ngo barwanye abanzi babo muri bo hakaba hari umusirikare ugikora ubukwe akaba atarabana n'umugore wiwe abandi bazatabariwe muzamusige ese ubu muri kubikurura kubera iki ibyo bivuze gutyo nuko Imana izi ko hari imbaraga uwo muntu yashoye hari imyiteguro hari amafaranga yashakishije hari ibintu akora ashashana kugira ngo yubake urugo Imana ikavuga ati ntimukamujyane ku rugamba atarajya umusaruro w'ibyo yaruhiye mwankurikiye ngo kandi nimujya ku rugamba mugiye gutabara muri mwe hakaba hari umusirikare wujuje inzu ariko akaba atarayiraramo biranditse muri Bibiliya ntabwo ari komanda nanze kubajyana mu byanditswe cyane ngo tugende duhindura impapuro n'izindi ntavangaha mwantandambiwe mukavuga ati uriya mugabo ibyo ari byose yaraturaje hari ahantu arashaka kutwigisha teoloji umunsi umwe noneho rero Imana yamubwira ngo uwo muntu nazaba atararara muri ya nzu yujuje abandi bazatabare ku rugamba bamusige ngo abanze arare muri ya nzu ngo azaba atabara ku rundi rugerero ruzakurikiraho icyo bishatse kuvuga ni iki ni ukuvuga ngo
kugato na kanini ikintu cyose watakajeho energy yawe imbaraga zawe ukagishoramo imbaraga n'umwanya wawe imana yitaye ko ubona umusaruro uvuye muri cyo. Haleluya. Niba ubyizera bizakubera uko bishobora kugucika kubera utabyizera kubera utabisobanukiwe ariko si ubwo bushake bw'Imana. Paulo yandikiye Timoteyo ngiye gusoreza aho sinogera kubabwira ibindi byanditswe n'ubujya n'ubwo ndi kwisegura nka kujya umujiriste cyangwa se umunyamategeko umuloya ahabwa agaciro no kumemoriza ingingo z'amategeko akavuga ngo itegeko ngenga ijaniri niri igihumbiki agakoni kujya bajya babivuga njyewe sinabyigiye nibyo bimuha agaciro ayandi magambo yose yo kumenya kuvuga neza no kugira ururimi ruri soft akaba ari intyoza ntabwo bijya bitabire mugende mukunde bibiliya ibabere nka DNA yanyu mujye muyisoma nijoro muyisoma ari kumanywa muyihindura ubuzima ibi mibereho yanyu kuko ni mwubwenge bw'Imana bubitse niyo valere y'umukristo. Haleluya. Atari guhura n'umu Yehova ngo ahita guhindura ako kanya cyangwa nuhura n'undi muntu akubwira ibyanditswe usanga umuntu utizera Imana kurusha gusoma Bibiliya witwangura yitunze kandi abantu benshi ngo batunze Bibiliya ariko nta nubwo Bibiliya batunze mureke noneho Bibiliya zidutunge twe kuzitunga bavandi. Haleluya. Haleluya. Paulo yandikira Timoteyo, Timoteyo mwana wanjye buriya ukwitoza mu by'umubiri physical fitness bigira akamaro k'igihe gitoya batarakujyana rusororo k'igihe gitoya niho bigira valere niho bigira akamaro rito wayi igihe gitoya nicyo gihe physical fitness ni igira akamaro muri icyo gihe gito ariko iyo witoza mu byo mu by'Imana iyo witoza mu bikuyobora kubaha Imana ngo ibyo bifite umumaro muri byinshi niko birivuga ngo kuko ibyo bifite isezerano ryo mu by'ubu buzima bwa none ngo kandi nubwo ikindi gihe kizaza nabwo. Haleluya. Haleluya. Aramubwira ngo rero Timoteyo umwana wanjye ngo uhereye mu buto bwawe wamenyaga ibyanditswe byera ngo bishoboye kwigisha umuntu ubwenge ngo kuko ibyanditswe byera byose byahumetswe n'Imana bigira umumaro wo kwigisha umuntu Haleluya. No kumutunganya ariko wakwigisha umuntu ariko ntibimutunganye ibyanditswe byera ibyo sinababwiye ukuntu umuntu yiga kwitaba ariribi ariko agafinisa arinyweye ari naryo rimwishe rikamuboza amahaha ariko ngo ibyanditswe byera byo bigira umumaro wo kwigisha umuntu icya kabiri noneho uretse no kumwigisha bijya bimutunganya kugira ngo umuntu w'Imana abeho ashitse haleluya adahinyuka ngo kandi afite ibimukwiriye byose kugira ngo akore umurimo mwiza wose kandi. Haleluya. Rero ntabwo tuje kubatinza hano dushimiye Imana ku rugendo twagendanye namwe. Mu by'ukuri iyo ikintu ari cyiza hari igihe shishikazwa no kukivuga nkanagishima niyo ikintu ari kibi nabwo ndakigaya rwose bamwe wenda mu bo tuziranye barabizi kuko sinjya mbasha kubika ibintu muri njyewe. Ubu ni ubwa kabiri duhuye namwe twigeze guhura kandi kabuga ngira ngo niba mubyibuka narabitegereje ndagenzura baravuga ngo ijisho rya mukuru ngo ntirizinduka rirareba ariko ntirizinduka mbona ukuntu mushishikazwe no kwiga ibyanditswe benshi muri mwe murimo abantu bize ntabwo ari ubumenyi bwo ku isi mwaje gushakisha nk'uko wenda bamwe baza baje gushakisha ibipapuro bazashira RGB abandi bakavuga toke njyewe mfite gapu ntabwo nize ari WDA ntayo mfite n'ayandi mashuri reka nanjye nze kujya muri bya bintu by'iyobokamana bavuze ko habamo n'inkunga z'abazungu njye gutambikiriza hari nzabikuramo tekereza ko ibyanya atari uko bimeze kuko mwarize murimo abaroya murimo abantu bafite ubwenge mwaje kwiga ubwenge bw'Imana kugira ngo ubashoboze kwiyobora uzanabafashe no kuyobora n'abandi no gukora neza ibindi mwigiye mugora kuko umwuka w'Imana n'ijambo ry'Imana niyo katalizeri niyo niko kayunguruzo akaza kayungurura ibyo umuntu akoze byose akabikora kandi bikaba ari byiza. Ikintu cyose cyo kuri iyi si ufite igikoresho cyose cyaba ari cyo mu bwenge cyangwa kiri fiziko ngiyo kitarimo kubaha Imana niyo ntwaro yo kukurimbura. Ubwo murankurikiye.
umuntu ashaka kuba umukontabule mwiza akiga formule za comptabilité zose ariko hatarimo kubaha imana iyo comptabilité ni yazarimbuza ubugingo bwe kuko aziguhisha imibare akandika gahindagura inyandiko kugira ngo abone uburyo atanga raporo ya fojarinzi kandi imana iyo biri kureba ibyo abari gukora ni ukuvuga ngo ntanze urugero kuri comptabilité ariko ubifate no mu mategeko n'ahandi woburana izitari mu kuri ugatsindishiriza utarugombaga gutsindishirizwa ukambura umuntu kibanza arike ntimuzi ko umuntu yakwibisha amategeko Eric warabizi ndabizi ko yayize umuntu yakwifashisha itegeko akakwambura inzu yawe kandi ari yawe kubera kuko yakwimye yakwimye idirisha ryo gucisha mu bimenyetso yarangiza inzu akarangiza ikwatse ukagenda kandi ukabura kivugira yewe n'abantu bamwe bakanabibona kurengana ariko amategeko akagutsinda kuko ibyo amategeko azahita gukiranuka nibyo imana yita gukiranuka n'ibintu bibiri bitandukanye n'ico gituma umunyabwenge umwe wavuze ngo gutunga umutima utagucira urubanza ngo nibyo bikuru kuruta gutsinda urubanza kuko umuntu wari gihaza atsinda atatsindishirijwe n'Imana agatsinda nyine kubera ko yamenye kugore ku rurimi no kwiremera ingingo no guhisha ibimenyetso ariko azi mu mutima we neza ko ibyo bintu agiye gutunga atari bye kandi atabibonye ahubwo bifite nyirabyo yamurushije gusa kumenya kwisobanura no kumuzingirikisha haleluya rero turagira ngo tubashimire turabashimira cyane ku bwitange bwanyu ariko duhereye kuri mwarimu mwarimu wanyu turamukunda cyane muri iki gihe hari imvugo zisa n'imitomo zo kuvuga ibintu kugira ngo ubone uburyo utami umuntu abandi cyangwa ubwire wenda sinzi niba tuzahurira kwa rando wambwire ati warakoze pasiteri wamvuze neza ariko ntabwo ari cyo byubakiyeho ngewe twigeze twariganye programme ya BTC ikindi twabanye mu karere kamwe mbere yuko dutaha mu Rwanda tuza mu Rwanda no kuvuga ndamuzi agira ubwitanga agashora imbaraga mu byakora kandi uko bimera kose ajya haranira kureba ukuntu yabana n'Imana neza no kubana n'abandi bantu n'umuntu uzi gusabana no kubana kuko ntiyari kubabona abanyeshuri bangana uti mu mujyi wa Kigali umugabo utazi kubana ntiyabona abagabo bangana namwe n'abamama ngo abasansibiriza bemeze ko mugiye gukora igikorwa cyiza bamwitabiri igituma mwamuyobotse nuko muzi iyo ngingo yonyine wa mugani w'abavuga ingingo yansindishiriza nuko mu muzi ko ari umugabo w'inyangamugayo niyo mpamvu mwemeye kumugira muvandimwe Imana iguhe umugisha ikugirire neza bibiliya igitubwira ngo Daniel yaranditse mu gice cya 12 aravuga ngo umunyabwenge ngo abanyabwenge bazarabagirana nk'uko umuco w'isanzure ry'ijuru ngo abahinduriye abandi gukiranuka ibo bazaka nk'inyenyeri iteka ryose iyo wigisha abandi bakamenya ibyanditswe iyo wigisha abandi bantu ijambo ry'Imana ububiki w'ingororano zo kurabagirana ububiki w'ingororano zo kwambikwa ubwiza ububiki w'ingororano zo guhabwa icyubahiro kigukwiriye mu bwami bw'Imana kandi icyubahiro kitazacuyuka kitangirika nk'ifeza cyangwa izahabu rero Imana iguhe umugisha kandi Imana ikugirire neza turabashimira abavandimwe abanyeshuri ku rugendo twagendanye mwubahishije ibyo mukora buri gihe yazaga hano kuri ofisi tukamubaza amugeze ku kihe gitabo biriho biragenda gute abaritabira se akatubwira uko bimeze ni umuntu ukunda no kuvugisha ukuri bamwe ntibari kuboneka nyine murabizi imibereho yo muri uyu mujyi wa Kigali hari igihe bamwe baza undi munsi umuntu akaba yasiba akamara na kabiri ataje wenda yaragiye ngo gushakisha imibereho akavuga ati reka nje gushakira ku gisenyi ni ibintu ngo bitabye rero mwa banyeshuri mwe muri ubu buzima bwo gushakisha n'iyi mibereho abantu benshi muri iki gihe bariho barahunga insengero bakifatikanya n'amafaranga cyane kuko niyo yubakiye ku buzima bw'ibifatika umuntu arasohoka mu ikanisa amateraniro nk'ubu tusigaye tubura abantu mu materano y'imibizi abapasiteri bari hano n'abavuga butumwa barabyumva neza cyane tukababura wahamagara umuntu niyo yicaye ahangaha umuntu yamuhamagara kuri telefone agahita umuvuga butumwa ataratangira ngo hari umuntu umpamagaye ngo kandi harimo akantu namwe iyo mvugira habi wanyu kubera iki aka kantu nyine kubakiye kuri ubu buzima niko kari kugenda karemera mu mitima y'abantu ariko nyamara iminsi iri iratwegereza kandi turi gutinya ibintu bitanafite n'icyo bidutwaye urugero wenda jyewe niba mfite imyaka 45 48
murimo muratekereza ko imyaka iri imbere ari iteye ubwoba kuruta Imana yancishemo. Ubu nyine ho mfite n'ubwenge bwo gutaka inzara ishobora kunjya nkabwira umuvandimwe wabangije bitanu. Imana yandeze mu bwana kikigaho kamba kamba nkageza. Ubu nibwo ngiye kugira ubwoba ku buryo ndi urusengero kibera mu buzima bwo guhiga imibereho gusa. Ariko ubwo bwitange bwanyu mwagize bwo gufatikanya imibereho igoye yo mu mujyi wa Kigali no kwiga ijambo ry'Imana. Imana ibaha umugisha kandi Imana ibakirire neza. So ndagira ngo mbasabe bavandi. Ibi bintu si umurimbo wo kuzaza kubika mu tubati kugira ngo mugaragarize abantu ko namwe mwizeho ku ishuri ry'iyobokamana. Ndagira ngo dusohoke tujye mu mihanda. Hariho barumuna bacu bari kwangirika n'urumogi, hariho barumuna bacu bari gutega mu majoro hariya kwa muri za koridoro n'ahandi bajya mu Buraya, hariho n'ibindacu tuzireguza. Bibiliya iratubwira ngo nutabwira umunyabyaha ko azapfa azize ibyaha bye gupfa kwa azapfa, kandi yizize ngo ari ubugingo bwe uzabubazwa kubera kuko utamubwiye. Ntabwo nshaka ko nifuza ko twasubira mu nsengero ngo tujye kuzirwaniramo njyewe ndaba umudiyakoni, dore noneho ndangije no kwiga mwari mwaranyimye ubudiyakoni noneho naharageze ibintu by'agasuzuguro tubivemo. Niba ufite bene wanyu w'abasinga bakakujya inyuma noneho bigahita bigabanyuka imiryango igatangira kugongana kubera kurwanira udutitire two mu nsengero. Nta bintu birimo. Bibiliya iratubwira ngo umuntu nankunda azankorera, ngo kandi umuntu nankorera Data wo mu ijuru azamuha icyubahiro. Bavandi, mvuga ngo umuntu ukwiye gutinya Imana. Ndi umupasiteri, nyoboye urusengero rwubatse muri uyu mujyi wa Kigali kandi rwubatse neza. Ikibyemeza ni uko Leta yankinguriye irabyemera. Kuva kuri korona ya mbere twarasenze n'ubu turasenga. Bivuga ngo nta kibazo inyubako yacu ifite. Ariko sinkunda agatuti. Sinanakabyiganira n'undi muntu. Niyo waza uzantumeho mwese ntimuri abanyeshuri. Tumaze kwiga ijambo ry'Imana ndashira nimero zanyu hari. Uzambwira ngo arashaka kuza kubwiriza nkamwangira ku rusengero. Azavuga ati ajya abesha, twabonye umugabo uzi kubesha. Kubera iki ndekura ako gatuti? Nuko hariya abahaza bose nabakijwe kandi utarakijwe yarapfubye. Mfite abayoboke benshi, ni abamotari. Igihe kimwe sindagura imodoka ngenda kuri moto, kagenda mbwiriza barumuna banjye bari kuri moto. Naho ngiye hariya kwa Randa, aho ngiye gusaba serivisi muri banki, aho ngiye kugura muri kenkeye ibikoresho byo kubaka, ngasiga mubwiye ukuntu Yesu agira neza, ukuntu ubugingo bw'iwe Yesu yaje kugira ngo agire ubugingo bwiza, yitandukanye n'imico mibi, yitandukanye no kwiyandarika, yitandukanye n'ubujura, akoresha ukuri mu bucuruzi bwe, yekwiba imisoro kandi avugisha ukuri uko ibintu bimeze. Imana izamuha amahoro yo mu mutima. Haleluya. Ku buryo ngira abayoboke benshi, kariya gatuti nako gasengero kangana urwara ubu mfunyitse, ahubwo ubu ngize mutoya. Kandi mbibabwira nk'umuntu utinya Imana. Nibyo rero tubasabira, nimuva ahantu ntimujye kwirata ku bantu mumurangije kwiga. Insozi ikindi mbabwira, nutandukana n'igitabo ukibwira kurangije kwiga, uriho urabesha umutima wawe. Nigeze kubona umuntu yanditse akantu kuri Facebook aravuga ngo umuntu ajya abesha idini ko akijijwe ngo hanyuma nawe yapfa ngo rikabesha abantu ko agiye mu ijuru. Niba ubesha ngo urarangije ishuri ukabibesha umutima wawe, ni wowe uri kwibesha. Baravuga ngo when you stop learning you start dying, uhagaritse kwiga uba watangiye urugendo rwo gupfa. Kuko igitabo ubwenge umuntu agraduating agiye mu ijuru. Mufate bino bitabo nibwo mubonye umwanya wo kubisoma. Nka wa mwanya mwahaga mwarimu kujya kumutegera muvuye muri business no gushakisha imibereho, noneho mumenye ko nahanye ho kwirwariza. Mufate igitabo kigira inshuti yawe y'ingoramutima. Ubwenge buzomatana nawe kandi uzatekereza bizima, aho uzajya hose uzabaho kubera kuko ufite ubwenge. Burya umuntu usoma igitabo no gufata ibyemezo byiwe afata ibyemezo byihuse kandi bimurikiwe, ntabwo ahubuka kubera ko intuition irihuta, afata deliberation vuba vuba kuruta umuntu w'umutura gutagisoma igitabo. Haleluya. Tugiye rero kugera umwanya mwiza wo kubaha impamyabumenyi zanyu. Uko tugiye kubigenza rero, ndasaba mwarimu atambuke ari na pasiteri, na pasiteri Domina baraza hano imbere. Hanyuma turaza mwarimu aradufasha ajya asoma amazina
dufite impamyabumenyi zanyu hano nashatse guhina kugira ngo ndetse muranambabariye nshobora kuba mbatinjeho kuko nkunda kuganira ariko ntabwo abaswari no bavuga ngo si kwa ubaya ntabwo ari ugushaka kubashira amategeko ahubwo no kugira ngo dusangire ibyishimo byacu by'uyu munsi kuko uyu munsi ni ukusa nyine nta no guzongera kuba hazaza ubundi yego ariko ufite iyindi shusho udasa kunguko kandi igihe kimwe umwana wawe nareba wambaye iyo gauni warashize ifoto mu nzu azakubaza ngo kubera iki ibi byabaye uzamubwira ko wigeze gushishikara no kwiga ijambo ry'Imana musome bibiri bimenye bibamo nawe byifuza avuga ati mu by'ukuri mama yabitanze ikiguzi cyangwa papa hanyuma baradusomera izina utambuka hano usuhuze Pastor Domina usuhuze na mwarimu somaliste hano hanyuma udusuhuze no kuvuga turagufelicite turifuza kubabwira felicitation kuko mukoze igikorwa cy'indashikirwa mwakoze neza kandi mureke mbabwire nge ibyo mbabwira bivuye ku mutima benshi muri mwebwe simenya ngo ni bose bazabona umusaruro uvuye muri ibi bintu arakoze umuyobozi wa gahunda imana imuhe umugisha kuri izi mpanuka nizere ko mwabyumvise kandi ari byiza nimba byageze ku ndiba z'imitima yanyu mwahuza ibiganza mugakoma umwana rero tugiye guhamagara amazina yanyu twakurikije icyo bita alfabet ntabwo ari ukuvuga ngo duhamagara mbere ngo niwe wabonye amanota menshi oya ariko twakurikije iyi gahunda ya alfabet kugira ngo bibe bisukuye bimeze neza kandi mwese mwarakoze kandi ndabizi ko mwese bigiye kuzabagirira akamaro kuko mwaje ku bushake ntawasunitswe niyo mpamvu nizera neza ko bizatanga umusaruro some yego Bahati William Yazize yewe nabuzwa niki kujya mukunda Yendo mu Kristo umvugo buntu narakijijwe nkurwa mu byaha Yendo mu Kristo naho naterwa nijya gongaba no Yendo mu Kristo ndumutabazi munambara ndasana n'ibyaha fitumugaba n'umwami Yesu nituba hamwe nzahoranesha Ndakomeje mu rugendo rwanjye Ibyino mwisi ndabinyuye Sigaye nifuza ibyo mw'ijuru Yendo mu Kristo gakondo yacu Iri mw'ijuru ku mana yacu Nanzaribaye Nani miruho abaho bose baguwe neza Yendo mu Kristo gakondo yacu Iri mw'ijuru ku mana yacu Nanzaribaye Nani miruho abaho bose baguwe neza Yendo mu Kristo
icyo ni kintu gihumuriza umutima wanjye kinyibagiza n'ibyago byose mubanduwe n'umwami Yesu genda umukristo uko ndi kose maze n'intumirwa ngiye gupfa nzagira ibyishimo bitavugwa nzabona ihirwe ngiye mu ijuru genda umukristo uko ndi kose maze n'intumirwa ngiye gupfa nzagira ibyishimo bitavugwa nzabona ihirwe ngiye mu ijuru nzagira ibyishimo bitavugwa nzabona ihirwe ngiye mu ijuru nzagira ibyishimo bitavugwa nzabona ihirwe ngiye mu ijuru nzagira ibyishimo bitavugwa nzabona ihirwe ngiye mu ijuru. Gandukira abatware nta butware na bumwe buzabuza budaturutse ku mwami Imana. Ubuyobozi bwa gatatu bwaje ku isi ni ubuyobozi bw'itorero kugira ngo buyobore roho z'abizera umwami Yesu nk'umucunguzi wacu kugana mu bwami bw'Imana. Igituma ibi byakunze ni uko abo bose bari baturi inyuma ari imiryango uri hano wese nuko yavutse nuko afite umuryango akomokamo ari itorero nuko ariho usangirira n'abandi bizera ibyiringiro byawe ndetse byatumye n'umutima wawe uhatirwa kujya kwiga iyobokamana ari mu ruhande rwa leta. Dukora ibi byose kubera umutekano nuko leta idushishikariza kwiga kugira ngo twiyungure ubumenyi dukore byiza kandi umurimo mwiza kandi unoze. Rero Imana ibagirire neza ibahe umugisha. Ubwo African leadership si byonyine dukora dukora n'ibindi bitandukanye kandi mvuze ibi kugira ngo mbe inspiring cyangwa se mbashishikaze kugira ngo namwe tujye hanze muri isi yacu ngari nini irimo imiryango yacu irimo ababyeyi bacu barumuna bacu bashiki bacu kugira ngo dushigikire roho zabo twubake umuntu muzima ufite ubuzima bwuzuye mu buryo buri holistic tutita ku gice kimwe cy'ubuzima gusa cy'umwuka ahubwo twite no ku buzima bw'imibereho. Birababaje kumva kuko umuntu yakwibwira kuko ashobora kuba umukristu yirengagije gufata neza uyu mubiri kandi ari wo umukristu bubitsemo hamwe no gukora ibi byo kwigisha iyobokamana. Dukora n'ibikorwa byo gukorera ubuvugizi abantu bari mu miryango ikenye abantu batishoboye kugira ngo babone uburyo babaho. Tworoje abantu muhanga ibintu ndi turi kwikorera publicité nababwiye ko ari ku inspiringa kugira ngo namwe muvaha mushaka kubikora turashaka ubukristo bufite impinduka muri society. Ntabwo twifuza kwikingirana muri ziriya nyubako ngo twirirwe tubyinabwire ubuzima bw'abantu budahinduka abantu baburara babwirirwa ahubwo dufite amagambo meza yo kubaka n'utwo bari bafite. Ukugo ndabivuga nanjye ndi pasiteri ndawe ncuriye ubwo nanjye naba nihicuriye. Nureba muri budget y'urusengero rwawe ukabona niba hijije 600,000 yose aza muri administration no kwishura bills z'amazi n'iz'umuriro umukene nayangorwa nayandushiye mu rusengero yaburaye nubwo utamara ubukene ku isi ariko ndi mufite ubushobozi ntimwakuyeho byibuze no kuri 600,000 na 50 yo kuremesha umuntu uri mu mibabaro uzamenye kuri gukorera mu gihombo ni business washinze urikunda ntagukeneye impinduka muri societe nyarwanda. Ndabizi ko mukomeza kumbera inshuti ntabwo munyanga yego
ubwo rero ibyo nibyo dushaka ngo muzakore muhangara abo tworoje inka harabo twishyuriye mitiwere buri mwaka harabo dushakira amazi ayunguruye harabo twaguriye ama mashini yo kuwotaringa imirima kugira ngo babashe gukora bizamure imibereho y'ubuzima bw'umunyarwanda ihinduke duhindure roho nzima ibe mu mubiri muzima uteguye neza kandi twitayeho tutabwira umuntu gusa ngo humura Yesu azagutabara turi kujya mu ijuru kandi ari gushira neza mbo sinizimbye mu magambo ariko Imana ibaho umugisha kandi Imana ibagirire neza mwababyeyi mwe muri hano mwaje kudushigikira Imana ibagirire neza ibaho umugisha impamvu ibi byakunze ni ukubera mwebwe mwaduteye ingabo mu bitugu mutugirira neza harakabaho abanyarwanda harakabaho Imana harakabaho mwebwe harakabaho imiryango nyarwanda ntabwo twongera gusubira mu bindi bintu birebire minota yacu irimo irarangira ariko wenda mvuze ngo mu magambo atatu magufi cya mbere ni ukubashimira nk'uko natangiye mbibabwira nk'abanyeshuri twabanye ubu ngiye kuvuga nka mwarimu wanyu mu by'ukuri mwagaragaje ubushake kuko pasiteri avuye kubivuga hano uturi mu bihe bisa n'ibigoranye ubuzima buraremereye kubera impamvu abantu bose bazi y'iki kibazo cyaje cya coronavirus birashoboka ko abantu batabonetse mu buryo wenda abantu twifuzaga ariko nkuko twatangiye tubibabwira iyi programme biriya bitabo ko ari 10 mufite inshingano zo guhora mu bisoma kugira ngo murusheho kwiyungura ubumenyi mwarakoze rero kubasha kubahiriza gahunda na discipline z'ishuri mukaba mugeze kuri uyu munsi cyo ni kimwe ndumva mwakwikomera mu mashini ndabashimira ikindi kigira kabiri muri ba ambassadeurs muri abavugizi biri ishuri ryacu aya mafoto ndabizi ko ari aho abantu barayabona muri imfura zahari iwacu kuri centre ya Masaka ariko ndi twifuza ko muba babucura mukangura abandi baze nabo tubasangiza ibyiza namwe mwami Bwana sifiwe icyanyuma arico nsorezaho ni byiza ko wakomeza kugaragaza indangagaciro z'umukozi w'Imana uziyubahisha ku giti cyawe wiyubahishe mwarimu wakwigishije wubahishe ikigo kiguhaye diplome ibi bintu nimubiha agaciro bizagira agaciro nimutabiha agaciro ubwo ntako bizagira ariko kandi ni igihombo Imana ibaha umugisha kandi Imana ibagirire neza by'umwihariko sinasoza ndashimiye ubuyobozi bwacu mu by'ukuri aba ni abagabo b'Imana barahamagawe Imana yabahaye umutima kugira ngo babashe gukora ibikorwa nk'ibi. Ibi bintu byose mubona twagezeho ni ukuberaho. Iyo bataza kubabo nta kintu twari gukora. Rero hamwe n'ubufatanye bwanyu muyobozi uyu ni umuntu ukomeye cyane. Nubwo ku isi yarakwiye kuba yaremereye ukuntu ariko aca bugufi kuko yarahamagawe n'umukozi w'Imana. Rero Imana iguhe umugisha pasiteri kandi tuguwe neza ko uyu muhango ubashe kuwuyobora kandi ukabushoje neza mbere y'uko dusenga ndagira ngo tubaheze ijambo umwe mu banyeshuri umwe wenyine gusa ndabizi ko mwese mufite icyo mwavuga ariko umwe userukiye abandi yahaguruka tukamuha iminota itarenze 5 akagira icyo yavuga mbere y'uko dusenga Yesu ashimwe cyane murakeye murasa neza n'abana b'Imana haleluya
ndabanza gushima imana kubera igihe dufite ndihuta cyane ndashima imana yadushoboje ikera isitararemwa abavukiye Kongo ibugande mu Rwanda byari bizwe ku uyu munsi haleluya tuzaba turahangaha hari igikorwa cyakoze kandi ijuru ryanezerewe ko nukuri kuwiteka Yesu ashimwe cyane rero imana iravuga ngo ni imana iheka haleluya ni imana iheka igaheka umunara rusoro mu nda ya nyina haleluya igaheka wavutse ukambakamba imana igaheka imvizi karinda ziburiye zigihetse ikavuga ngo nzajya mpeka haleluya imana yaraduhetse bene data ntabwo byari byoroshye mu gihe cya covid ntabwo byari byoroshye rwose pe ariko turashima imana yadushoboje turashima imana yadushyizemo umutima wo gukomeza tukiga ibi bintu imana yacu ishimwe hari abantu mujya mubumva agashaka gupfobya ibintu byo guhugurwa no kwiga akavuga ngo nge narahamagawe muzajya mwumva akigisha n'ukuntu nyine agashaka no kugira ngo adindize n'abandi bantu bashaka kugira ngo bahugurwe ariko mu myaka igera hafi 18 maze nkora umurimo w'Imana nize ibintu byinshi amen nize ibintu byinshi guhugurwa ni ngombwa ndashima Imana yashoboje igashoboza na bene data kandi nzi neza mu bantu turi kumwe cyane cyane ko benshi nabazi abenshi ndabaze baje kwiga abenshi banyuze nigeho wabashe kugira ngo mbageze kuri iri shuri pastor arabizi ariko ndabizeye bose n'abakozi b'Imana pe kandi ntago bazabakoza isoni ntibazakoza n'Imana isoni ndashima Imana kubw'ibyo hanyuma nihuse cyane haleluya ndashima Imana kubwa mwarimu wacu mwari warakoze wabaye umwarimu wabaye umubyeyi wabaye umujyanama wabaye byose kandi turakumenyesha yuko mu izina ry'abanyeshuri turi kumwe aho uzajya ukenera umuntu muri twe aho uzajya ugira icyo ukenera kugira ngo cyo twabasha mu bushobozi bwacu uzajya tumenyesha kandi zi neza ko nawe uzagushira isoni ndabivugira imbere y'Imana n'abana b'Imana kandi uko ni ukuri pe Yesu ashimwe cyane turagushimiye mu struggle twagize wananirwaga kuza byabaye ikuntu wafataga umwanya w'Imana kubwa ibyo ngibyo kandi ndagushimira uri umubyeyi uri umwarimu tukuri turi kumwe uru rugendo turarukomeje muri aya mahugurwa ariko turi urugendo rujya hehe mu gihugu cy'ijuru twize ibindi bintu twamaze imyaka twiga amarisansi n'ibindi macungamari amategeko hari ibyo twize sibwo bwa mbere twambaye ariko umwambaro uranejeje cyane kurusha iyo yindi iyo twigeze kwamba kuko iriya haleluya njyewe nkanjye nizi icungamari specializa muri finance ariko finance zagarukira hehe ahangaha ariko ibi nize ntago bizagarukira imana yacu ihabwa icyubahiro amen head of this department bakuriye BCTP ndarogeye kunezerwa cyane ko hari nibindi bintu tuzabigiraho muzatubona birenze ibi ngibi kuko mufite umuhamagaro mwiza Yesu ashimwe turabashimiye cyane ibi byose tubigeze ku bwanyu icyambere tubashimira mufite ukuntu mworoshya abantu bakigira hafi yaho bari biriya bintu bifite umusaruro munini cyane muzabikomeza kuko ari kugira ngo umuntu afate imodoka ajye kwigira ahantu hirya runaka byagira umuntu akanarirwa amatike akabivamo ariko iyi decentralization yanyu mwakoze kwegereza abantu amasomo hafi yaho bagize bate batuye Imana ibaho umugisha kandi n'ukuri kuri Imana ni muhamagaro mwiza kandi Imana ifite ukuntu you are visionary hari ukuntu rwose mubona ibintu kandi muri murabikora neza uwiteka Imana azabibukira Imana yacu ariko tugiye kugira ngo tube urugero hanze yahangaha kugira ngo abandi bantu bose bagire inyota yo kuza kubasha kugira gute gufata aya masomo Yesu ashimwe cyane nsoza ni Imana abandi bajye bavuga ko kundi bayipfobya Imana yigeze gushyiraho buruse n'amahugurwa muri Bibiliya i Babiloni bari abahungu Uwiteka aremera ngo nibajye gufakura amahugurwa kwa Nebukadinezari murabizi mwese muri Bibiliya muri Daniyeli bari abagabo bari bafite umwuka wera ariko se kuki Imana yemeye bakajya kwiga ni ngombwa kuko Imana niyo ya mbere gutanga yatanze buruse abantu bariga murakoze murakarama banyeshuri bagenzi banjye ndabashimiye cyane kandi turi kumwe ikindi cya kabiri nasabaga nuko wenda ari urubuga duhure nk'abanyeshuri na mwarimu wacu muta mwamfasha ukagumaho nk'urwibutso aho tuzaduhurira kuko uzajya muri shuguri n'ibindi nk'ibyo dusange dutandukanye kandi hari ikintu tujya dufashanya murakoze uwiteka Imana abamuje arakoze Emmanuel Kageruka umuyobozi w'abanyeshuri
kandi namwe mwese mwakoze rero ndagira ngo mbahereze amatangazo abiri tugiye kuva hano tujye hano hanze dufate amafoto abiri y'urwibutso hanyuma ya rusange twese abantu bashobora kwegerana mukifotozanya nyine uko mubyumva ariko mu minota itarenze 15 hanyuma turakuramo amakanzu tuze kuyasiga hano kandi buri wese ahajya Imana ikomeze kumuhira kandi mugirire neza. Reka duhaguruke dusenge. Nari mvuze ngo twese duhaguruke kubaha Imana dusenge. Pasiteri aratuyobora muri iri sengesho n'ubundi watuyobora imuhango asenge dusoza kino gikorwa cyacu. Reka atuyobore muri iryo sengesho ryo gushima. Ego. Hallelujah. Mu mateka atandukanye tugahuzwa no kwiga ijambo ryawe kugira ngo dusangire ibyiringiro by'ibyo twizera kandi turusheho gusobanukirwa umugambi wawe ku buzima bwacu kutuzanira agakiza ushigwe hejuru urakwiriye ushigwe hejuru watubereye umucunguzi Kristo ushigwe hejuru niwe mwigisha orambihamya na wigihu Yo sé ya sé ca Yendo mo Cristo o mo motima Cucu mo siga en da Cristo Y cha tu nyapa Ya si se yewe Na buzwa ni chiku ya mukunda Yendo mo Cristo Un vugo mundo Narakijijwe nkurwa mu byaha Yendo mu Kristo Naho naterwa Nijago nkaba no kurugamba Yendo mu Kristo Ndumutabazi Mu ntambara ndasana n'ibyaha Fitumugaba Nami Yesu nituba hamwe nzahora nesha Dumwimukira ndakomeje mu rugendo rwanjye Ibyino mwisi ndabinyuye Sigaye nifuza ibyo n'ijuru Yendo mu Kristo gakondo yacu Iri mu ijuru ku mana Zaribaye Nanimiru Aba obo Se va gueneza Yendo mu Kristo Gakondo yacu Iri mijuru Kumana yacu Nanzaribaye Nanimiru Aba obo Se va gueneza Yendo mu Kristo Icyo ni kintu Gihumuriza umutima wanjye Kinyibagiza N'ibyago byose Mumbanduwe n'Umwami Yesu Yendo mu Kristo Uko ndi kose Mazen
agiri byinshi mo bitavugwa zaboni hirwe ngiye mwijuru gendu mu Kristo ukondi kose. Na televiziyo Prayer and Face TV twongeye kubasuhuza abadukurikira mu mahanga ya kure bari mu mahanga hafi inshuti zacu dakaza soka duhora tushimira mudukurikira umunsi kundi abari muri Kenya abari muri South Africa ndabaramukije amahoro y'Imana abane namwe wabudukurikiye utameze neza ufite ibibazo unani urushye nkufite ijambo rimwe Yesu ni byose Yesu niwe mahoro n'utunga Yesu muri wowe byose ibikugoye n'ibikubuza amahoro bizakemuka uyu munsi rero nko mubibona turi mu mwambaro wo kuba twafasha amadiplome yacu twa graduate mu gikorwa cy'iyobokamana ni ishuri rikorera hano cyakora pastor ari bubisobanure byimbitse ngewe rero nk'uko bimenyereye ni Joy Murenzi ugiye kubakirira umukozi w'Imana kugira ngo adusobanure byagutse iby'iri shuri kugira ngo n'abatubona bashobora kuba bafite umuhamagaro cyangwa bashobora kubumva bashobora gukomeza amashuri yabo bashobora kugana rino shuri uyu munsi rero pastor mukuru turakwakiriye kuri mikoro za Prayer and Face TV udusobanurira byagutse iby'iri shuri twe turabizi ariko turagira ngo abazadukurikira bafite bashaka kwiga bumva banyotewe kugira ngo bamere nkatwe bambare babone izi diplome ziyo bakamana twagira ngo ugire icyo batangariza kugira ngo nabo nabagushaka ndetse wibuke usigaho telefone zawe kugira ngo Yesu bazabe baguhamagara. Urakoze cyane Joy. Iri shuri ni programme yitwa BTCP bivuga ngo Centre de formation biblique pour pasteurs et responsables des églises. Ni ishuri ryiyobokamana ryigisha abapastori n'abandi bantu babavuga butumwa bakunda Imana. Programme rero yacu itwiga ibitabo 10 duhera kuri nimero ya mbere kwageza ku nimero ya 10. Ibyo bitabo iyo bishoje kubyiga uba ufite ububasha n'ubushobozi bwo kuba wayobora neza umurimo w'Imana ukawukora udafite ipfunwe. Cyane cyane ko muzi gahunda ya leta ko ibashyizeho programme ivuga ko buri muntu wese ugomba gushumba itorero agomba kuba afite ubumenyi muri ibyo bintu. So rero ni muri urwo rwego tufashe iyi programme kugira ngo tubashe guhugura abantu benshi gushoboka kugira ngo twagure ubwami bw'Imana kandi babikore bari qualified. Twigisha programme zitandukanye hari programme ifata imyaka 2 bitewe n'amasaha abanyeshuri bakoresha hari programme ifata amezi 6 nanone bitewe n'amasaha abanyeshuri bakoresha hanyuma hari na programme ishobora gufata imyaka 2 ariko muri rusange aya masomo yacu yose dukoresha amasaha angana na 520. So rero wakumva yifuje kutujoininga dufite amasantere atandukanye ariko twebwe iryo duhagarariye na Yamasaka BTCP Centre Yamasaka yaza akatujoininga rwose. Kuba mukwa umuntu yagendera kuba muri iri shuri bisaba iki pastor bisaba iki in terms of maybe minivale se iki nagira ngo usobanura aho ngaho kugira ngo umuntu dukurikiye yifuza kuza muri iri shuri bimworohere. Oh urakoze cyane buriya ibintu by'iyobokamana ntabwo bihenda ugeranije n'ibyisi kandi abantu ntibabiha agaciro gakwiye ariko kandi bifite imbaraga. Ntabwo duhenda nta nubwo dusaba igiciro kiri hejuru. Umuntu yaje atujoininga tumusaba ubuhamya bw'itorero akomokamo. Dufata abantu kuri level zitandukanye yuje ufite hejuru ya senior 3 uzamura wo turagufata tukakwandika iyo ufite ubuhamya bwiza. Cyo ni kimwe kindi ndetse ufite na diplome ku rwego rwa kaminuza wenda ufite degree byo nta kibazo turagufasha. Hanyuma Minervale hari ibitabo ibi bitabo ntabwo tubigurisha ariko hari icyo umunyeshuri yigomwa kugira ngo azagifate neza. Ikindi kigira kabiri mwarimu wigisha
hari icyo bashobora kumugenera mu buryo bumvikanyeho n'abanyeshuri kuko nawe aba yafashe umwanya we abahugura. Ikindi nashaka kubaza, iri shuri utubwiye ko BTCP Masaka, ariko se nko mu zindi ntara z'igihugu iri shuri rirahari, umuntu akeneye kuryigamo yabona ubumenyi yabubona? Rwose uvuze neza, urabajije uti mu zindi ntara iri shuri rirahari ku Gisenyi, iri shuri rirakora ku Kibuye, hari amasantrandu atandukanye rirakora, rwose rirahari waribona. Urakoze kubisobanura uduhaye. Ndibaza ko abadukurikiye shuti bakunzi ba Pray and Face mudukurikira bakeneye kwiga muri iri shuri rirahari mu ntara zose, ababishobora abazumva babishaka turasiga nomero ya pastor, muza mu telefone azababwira azabagayidinga ko mushobora kugera kuri iryo shuri mu ntara zose waba urimo, mu gihugu cyose waba urimo, birashoboka. Turabashimiye rero, urakoze pastor Munyamahoro, Imana iguha umugisha kandi warakoze kuduha ubumenyi. Yesu akomeze akwagure. Shalom, shalom. Yari Joy Murenzi kuri Prayer and Face TV.